ciccia vocorosa. Depresio nibuzi neza ko Kristo yagucunguye mu bibazo uzanyuramo wishimye mu butunzi uzahora wishimye mu ndwara uzanezerwa uri muri Kigali hane muri Kimironko ndashaka kurangira umurisho art gallery nahantu heza wasokera hari ubusitani ntuzaze wenyine ukunda ibikoresho byo mu muco nyarwanda ukunda imikino itandukanye imbyino umurisho art gallery byose urabihasanga ikijumba cyokeje uragerutse hari amata meza y'umwimerere uheruka kunywa ikawa nziza ya maraba irahari akarusho dufite umurisho ti ni hano Kimironko munsi y'isoko umanutse gake yo mustoka Mutima wanje ufite amashimwe atamarwa n'ibihe No mu rupfu uzayasohokana ushime Imana ibihe bidashira Mu butunzi Mubukene oya yamarwa ibihe Mubuzima na nyuma y'urupfu yamarwa ibihe Mubutunzi mubukene oya yamarwa ibihe Ubuzima na nyuma y'urupfu yamarwa n'ibihe Ubutunzi ubutunzi ubukene ayo mashimwe yamarwa haleluya ubuzima ko Kristo yagucunguye mu bibazo uzanyuramo wishimye mu butunzi uzahora wishimye mu ndwara uzanezerwa no mu rupfu uzarushaho no kunezerwa na nyuma y'urupfu none unezerwa amashyi menshi kuri Kristo mudushurangire tubyinire umwami Shoot.
ucunguye Aimano imana Kristo wanguza amaraso Yawe nikicha fuguruza iyo mano Kristo muanje namahoro nikicha fuguruza iyo mano Kristo muanje namahoro Aimano, imana, Cristo, wanguza, maraso, yawe, ikita, kuruz, iyo. Iyo mano, Kristo nuwanje
tubyinira umwami twigire hano imbere tumubyinire dushize amanga ikica vuguruza iyo manga Kristo tukazanabyina iteka ryose amen nuko kristo ahora iteka ryose haleluya niba ahora onatwe tuzahora iteka ryose haleluya Thank you.
Thank you.
kurushaho cyane Imana iwaho umugisha asigaye dufite igitaramo ku itariki ebyiri z'ukwa gatandatu muzaze dutarame tuzatarama amasaha atatu mu ndirimbo zo gushima Imana gusa Imana iwaho umugisha turabakunda